yabanje kumukata ngaho kubera mama yagiraga intege. Mama yari yamwihoreye kubera atari azi ko byagera kuri urwo rwego. Mama yamurushaga imbaraga, yarabanje nyine atema aho ngaho kugira ngo amushe intege, maze yumva kibaju, maze kijura yarabwira ngo papa ntumwice, papa ntumwice. Maze kijure maze abwira ngo kicu kiba maze narahageze gera nabanje areba kijuri, maze abona gutema mama, maze afata umutwe ahita atema. Murakoze kuba mumpaye mikoro ngo mbabwiye ubuhamya. Njye nabonye mama gundi byatangiye tantine bari bari mu nzu bari kuganira, maze mama atuma akantu tantine ngo babe bari kumwe. Aragendera akazana baramwasha isaha zigera saa sita, maze papa barakomanza araje arinjira. Yari afite n'agafunguzo nyine ko ku gipangu, maze araza arababwira ngo ati ngo na n'iyi saha ntabwo mwari mwaryama. Maze Jeanne ababwiye mama ngo ati ngo dufunge tujye kuryama ngo adakomeza kudutera amagambo menshi. Maze barafunga bajya kuryama. Bigeze aho ngaho papa sinzi ikintu yabwiye mama, maze papa aranamubwira ngo ati ngo fungura ndye igifenesi. Arinjira arakirya atangira no kugikata, njye mba ndakoroye nakoroye kabiri. Maze aba aranyumvisha ahita ambwira ngo ati ngo nso ngwino nkuye ku gifenesi. Maze ndaza arakimpa akazambwira utugambo ngo ati ngiye kugenda ngo kandi ntabwo musonya kumbona. Ngenda akazamvuka ngo ati ngo hoya ngo papa hoya ngo ntugende. Maze araza tujya kuryama. Yari aje nyine mu buriri bisanzwe, yazaga akaryama mu cyumba cyanjye ari kunganiza, yabona nsinzire akagenda. Naraza arambaza ati ufite abavandimwe bangahe? Ndamubwira ngo ati mufite abavandimwe bane. Ngo inde nanjye nanjye? Ndamubwira ngo ati ngo harimo anje, njyewe, kivaju na curi. Arambwira ngo ceceka wa gicucu ngo ufite abavandimwe bane harimo kibacu, juri, wowe na purayana. Arambwira ngo ati suzi purayana? Maze mama araza yaravuye kuganira na ba kibacu, araza agiye kuryama
maze batangira gutongana kuri Ange. Njye na Kadumva kuko njye ntabwo nari nasinzira neza. Bakazaba batongana na Katumva ariko nakabibora kuko nari nzi ko bitagera kuri urwo rwego wenda nubwo gufata umugore. Maze papa yari afite igicupa mu ntoki cya likeri ari kunywa, noneho mama baramubwiye ngo ati ngo ngereka ngo humura byararangiye umwana sinamufuranye aho ngaho se. Papa aramubwira ati ngo nyine mbwira uriya mwana afite uwuhe muryango, umuryango we ni uwuhe? Maze baba akaza ahora amubwira ati ngo hoya hoya, akazahora namubwira ngo ati ngo yarapfuye papa. Maze papa akira uburakari afite igicupa yari afite mu mazoka, akamukubita mu mutwe kubera hari hari amavide aho ngaho hafi, nayo nyine kantine na mama bari barimo barinywera bari gusangira bavuga. Maze byose yabibona akazaza amukubita ikintu cyose abonye akakubita mu mutwe. Maze njye kubatabara buri icyo nkora telefone ya mama ikubiye, niba yari iyo yikubise hasi hari telefone papa yari yasize telefone yiwe mu buriri bwanjye. Maze nimba ari iya mama yankuye imbere ihita nyifata, iyo nari mbonye ihita ntaga mu buriri nkanga njye ngiye gutabaza nambaye n'ibirenge. Ntabwo nari kugenda mvuga ngo ndambara inkweto kandi wenda nari gusanga byarangiye. Njye nukanga ndagenda ndatabaza, abantu natabaje bwa mbere ni abahungu babiri baryamaga ruguru, ndongera ndazamuka njya gutabaza ba mama bamushaniye. Maze njya gutabaza na Ntuza na Jeanne n'umupangayi bwaruriye. Maze baraza, maze njyewe nahise nguma ruguru ndimo ndahagira nsubiyeho nsabirwa birarangiye. Papa noneho aratangira aravuga nyine, papa yabanje kumukata kubera mama yagiraga intege, mama yari yamwihoreye kubera atari azi ko byagera kuri urwo rwego, mama yamurushaga imbaraga. Yarabanje nyine atema aho ngaha kugira ngo amushe intege, maze yumva kibaju, maze kicura yarabwira ngo papa ntumwice, papa ntumwice. Maze kicura maze abwira ngo kiba ngo ati ngo muranga abana banjye ngiye kubapfira. Maze ahita papa ahita afata umuhoro aramutema. Njye narahageze njyewe nabanje areba kijuri, maze abona gutema mama, maze afata umutwe ahita atema umutwe awushyira mu ndobo. Yeah.
mbaho ndyo muri ubwo buzima kujya kunyihanganisha ubwo ikintu mushimira cyane cyane mushimira uriya muhungu wanjye uyu veterinaire ngira hano ntacyo nikujeje uyu mwana mureba yari ariyo amaze gukora ikizamini cya leta gisoza amashuri abanza ya turonko noneho abona ngoko yatsinze arampamagara amaze kumpamagara numva icyo ndi bwakore kiranyobera kuko imbaraga zanjye zari nkeya arambwira ati mama boni ati kora uko ushoboye genda ujye kwa Ferdinand shaka inshuti n'abavandimwe umwana ajye kwiga nzabikora uko mbyumva ariko ndumva bidashoboka uyu mwana fondasiyo yo kugira ngo ajye kwiga muri Toronto yari atsinze agiye kwiga ikintu yasigaye yihawe na mama yaje ariko ni uko nimpagaze imbere y'abantu bangana batya mama yaje abana be rwose asize umva nawe muzi w'ubutwari aba bana njyewe urabona ndashaje ariko ikivi yasize uzakibuse ufatanyije n'abafamiye kandi nongeye gushimira leta y'u rwanda yuko ihora ireberera abantu njye nari mfite icyizere muri njyewe ariko papa sabine yambwiraga ati nta cyizere mfite cy'uko kazungu azafatwa ati kuko kazungu ni umuntu umenyereye ingendo w'akagegera uhora agenda ati ahantu yakiye ntawe uhaza ntariko ngiye mubwire papa sabine niwe wampamagaye saa munani na mirongo ine amaze gushyiramo umwuka ntigewe icyo ngiye gukora nta kindi ngiye kumugira ku mafi ikazungu agomba gufatwa mfata moto ndaza nsangira nansize mpagarara ku muhanda ariko reka mbabwize ukuri imana yacu ni urukundo mama yaje ntacyo mushinja n'umwana wanjye wabucura ngewe yangiraga inaba nkanamuseka nkamubwira ariko se burya igirya hamye inyoni ariko ni ukuri imana mva imana iri mu ijuru irebe uko agiye azaherekezwe n'ibikorwa bye uyu mwana twari turi kumwe arimo ambwira ati ese mama boni ati hariya ati ninde mwana uri bujye ntisimbize uko gahunda bayipanze mungire neza nabo bagira icyo bavuga kuko tumaranye igihe tuganira abana nyina nkimara kuhagera saa moya narabiyegereje n'imodoka yari ije kubajyana Jean Marie yari yohereje twabonye kujyana turaganira nabo bafite icyo bagomba kuvuga genda wicare ariko noneho igihe bataragira icyo bavugana hari akaririmbo nateguye naririmba kugira ngo namwe mwumve igihe kirageze nk'ubizera wese amenye uruhanda akwiye kubamo kuko imperuka iratwegereye cyane ngaho